Iki kibanza nacyo ni muri site iri kuri Ndyo, inyuma ya kaburimbo gatoya. Ni ikibanza cyiza, dore borune yacyo imwe ngiyi, ikindi ikagera hariya hirya ku turiya duti duto duto, ukazamuka ukagera hano ugakata, iyi nayo n'indi borune. Uriya ni umuhanda ukomeza, ndetse n'uyu nguyu hano mpagaze nawo ni umuhanda ukomeza ukagera hariya hepfo. Urabona ko ari ikibanza cyiza gikora ku mihanda ibiri, ikibanza gitangira ruguru, ikibanza cyiza cyane cyo ku ntangiriro ya site ku muhanda. Ni kuri kaburimbo rero, kaburimbo ni hariya imbere gatoya, kuhagera hano ntabwo byarenga iminota 5 ugenda n'amaguru, kuko ari ahantu hafi cyane muri metero zitagera muri 300. Ni hafi cyane rwose. Iki kibanza rero ni miliyoni 7, ni mutation, ibyangombwa byose birahari, ukigura uhita ukorerwa mutation. Wacyishyura vuba rero nacyo bataracyishyura, kuko na biriya byo hepfo hariya ndetse na kiriya cy'inyuma nabyo baraye babyishyuye. Murakoze rero, mugire umunsi.